Kera nkiri umwana nagiye kwiga muri Gatolika, ndi Umunyagatolika. Ibyo nabyo ni inheritance namubaye ntabifitemo uruhare, ntabizi. Ariko nkuze ndabyubahiriza, ababingize ndabyemera. Kera rero nagiye, ariko banza ngiye no gukora icyaha ahubwo. Ubundi ntawe ubivuga atya. Ariko gukomezwa ni muri primaire, njya mu confirmation, hanyuma routinely ubwo nagombaga no kwicuza, nkabwira abatwigishaga nkubwira ngo mbigire nti ngo ugenda wicuze. Sasa ngiyeyo, ngezeyo, ibyo navugaga ushobora kuba ngiye gukora icyaha ni uko ngiye kuvuga ibyo navuze, ubundi ubanza bitavugwa. Ariko ko babwiye ngo ngomba kubikora, iyo ntazi kubikora ntabwo bajyaga kunkomeza. So ndagenda, ngezeyo ndahimba. Reka icyaha nkigarukiriza aho. Ariko nayo nagize ntya, ntabyo nakoze, kuko nari nshakisha icyaha ngomba kwicuza kugira ngo nkomezwe. So rero abantu ubundi ibyo kwicuza birahari, cyane cyane muri aya mateka yacu. So hariho kwicuza nyako gukwiriye kuba hano, tukatura, tukabivuga. Ibyo ngibyo nkubwira nta bigomba kuba bibohora uwabikoze, ariko bifasha n'abandi bose bicaye aho n'abandi bamwumvise. Ni ibintu biremereye, bivunanye, ariko ni ibintu na ngombwa bifasha the society to heal. Ku buryo rero nubwo ndashimira ko hari ababikoze, hari muri nama ya mbere rwose ni byiza kuganira amateka yacu. Nubwo aha hari abacamanza, ntawe uzakurikirwa n'urwo rubanza. Ahubwo birafasha pe. It heals the soul, yes. Bifasha imitima yacu kuba abantu bazima, tukava muri ya mateka mabi mabi twabayemo, ahora akekana, areba nabi, yishyuzanya, ati niwe wagize nabi, undi ati niwe wagize nabi imbere, ntahakane ko atagize nabi, ariko akavuga ngo we yaje ari akurikira. Babanje gukora icyaha ni wowe, nanjye nagikoze nyuma. Ntabwo bikuvanyeho icyaha, ahubwo mwese hamwe mwicuza ibyo byaha bijya iruhande.